Imwiburanisha riheruka ubwo Ndimbati bwa mbere yinjiraga mu rukiko aburana ku ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo yagize icyo avuga ku munyamakuru wa Isimbi TV Murungi Sabe ngo amuhamagaye amwaka akayabo ka miliyoni ebyiri z'amafaranga y'igihugu cy'u Rwanda ngo mu kugira ngo adashyira hanze ikiganiro cyari gikubiyemo ubuhamya bw'umukobwa witwa Kabahizi Frida Wuzi washinjaga uyu Ndimbati kumutera inda yanavutsemo impanga z'abakobwa yamushinjaga kuba yaramuteye inda ngo yamusindishije yamuhaye inzoga bita amarura amubeshya ko ari amata arimo creme ndetse na shokora byaje kurangira rero Ndimbati yamubwiye ko ayo mafaranga atayabona ibyatumye rero uyu Murungi Sabi wa Isimbi TV nawe ashyira icyo kiganiro hanze ibyateye rero urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha guhita rumuta muri yombi dore ko byari binabangamiye sosiyete gatanu kuri gatanu rero tugiye kuba tugaruka ku bijyanye n'urubanza rwa Ndimbati dore ko mu kanya kashize nk'uko twakugejejeho breaking news nibwo urukiko rwafashe umwanzuro wa nyuma ku bijyanye n'ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo aho rwanategetse ko Ndimbati akomeza gufungwa iminsi 30 rwafashe uwo mwanzuro bitewe n'iki impamvu zose ziri muri ino nkuru yacu tugiye gukomeza turebera hamwe bigaragaza ko mu by'ukuri hashobora kuba hari ibimenyetso koko bifatika bigaragaza ko Ndimbati ibyaha bimuhama nkuko turaza gukomeza turebera hamwe amagambo yatangarijwe mu rukiko tukaza rero nyirizina no kugaruka n'ubundi ku bijyanye n'amagambo akomeye cyane Ndimbati yatangaje kuri uyu Sabe wa Isimbi TV nkuhaye ikaze rero urebe hasi yanditse subscribe kugira ngo ujye ukomeza kubana natwe mu makuru atandukanye usibye n'aya ngaya bakomeje kugarukaho na benshi ku mbuga nkoranyambaga twe tukugezaho n'andi atandukanye twibanda cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda haba muri politike muri showbiz sport umenye imyidagaduro n'andi menshi ubutasanga handi kuri uyu wa mbere ni tariki 28 Werurwe 2022 nibwo hasomwe urubanza rwa Wihoreye Jean Bosco uzwi nka Ndimbati uyu rero akurikiranyweho icyaha cyo gusindisha no gusambanya umwana w'umukobwa utaruzuza imyaka y'ubukure iri ni isomwa ryabaye kuri uyu wa 28 Werurwe uyu mwaka turimo nyuma yiburana ku ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo ryo ryabaye ku wa gatatu w'icyumweru gishize hari tariki 26 Werurwe nubundi n'uyu mwaka turimo icyo gihe Ndimbati ni mu kwiregura yavuze ko yagambaniwe n'umunyamakuru wa Isimbi TV ngo wagambanye n'uyu mukobwa w'umurega dore ko Ndimbati yemeza ko yamufashaga ndetse akamuha ibyo akenera byose no kumuta muri yombi yatawe muri yombi ngo yari amaze kumukodeshereza inzu amezi abiri yose Ndimbati agahamya ko yamukoreye ibishoboka byose uyu mukobwa na cyane ko Ndimbati yemeraga abana bose ngo yaje guhamagarwa n'uyu munyamakuru wa Isimbi kamubwira ko hari ikiganiro afite ngo kandi agomba kugishyira hanze bikanatuma uyu Ndimbati atabwa muri yombi Ndimbati ngo yagerageje kumusaba imbabazi no kumubaza icyo yakora icyo ari cyo cyose mu rwego rwo gukomeza koroshya ibintu maze ngo uyu munyamakuru wa Isimbi amubwira ko nta kindi usibye kumuha miliyoni ebyiri z'amafaranga y'igihugu cy'u Rwanda Ndimbati yamubwiye ko ayo mafaranga ari menshi katayabona hanyuma ngo yusabe mu burakari bukabije amubwira ko icyo kiganiro nta gushidikanya ndetse ngo nta no kubitekerezaho kenshi agiye guhita agishyira hanze byarakozwe iki kiganiro kiza guhita kijya ahagaragara ndetse mu minsi mike cyane nibwo Ndimbati yahise atabwa muri yombi tugiye gukomeza rero tugaruka ku bijyanye n'urukiko aho urukiko rwavuze ko rwasuzumye ubuhamya bw'umutanga buhamya ndetse ngo rureba ku ifishi y'ikingirwa ry'uyu mukobwa ndetse n'ibyavuzwe n'uwakorewe icyaha maze urukiko rusanga hari impamvu zikomeye zinatuma uyu Ndimbati koko akurikiranwaho iki cyaha kandi afunze nyuma rero yo gusoma uko iburanisha ryagenze umucamanza yasomye umwanzuro
urukiko rwafashe nyuma yo gusesengura ibyavuzwe n'impande zombi. Ucamanza yavuze ko ngo hari byashingiyeho kandi bihagije bituma uyu Ndimbati cyangwa se uwihoreye Jean Bosco akurikiranwaho icyaha cyo guhohotera umwana ukiri muto. Bijyanye n'ibyatangajwe n'uwakorewe icyaha ndetse n'umutangabuhamya, urukiko rwasanze ngo hari impamvu zikomeye cyane zashingirwaho maze rwemeza ko uyu Ndimbati yasambanyije umwana kwa 24 ndetse na 25 kuboza 2022, aho kuba tariki 2 mutarama 2020 nk'uko Ndimbati we yabyemeraga. Urukiko ako kanya rwahise rutegeka ko uwihoreye Jean Bosco Mustafa uzwi nka Ndimbati kafungwa by'agateganyo iminsi 30. Ako kanya ku mbuga nkoranyambaga nk'uko ibitekerezo bya benshi byabigaragazaga, bakaba bahise ako kanya bikoma uwitwa Sabe Wayisimbi bavuga ko icyo yifuje akigezeho cyo gufungisha Ndimbati. Ni nyuma rero yo kumwaka kayabo ka 2,000,000 Ndimbati atabashije kubo. Reka dukomeze twumva icyo rero abunganira Ndimbati mu mategeko bavuga muri no nkuru yacu. Ubuzi papa iki turaza gukomeza. Abre presidente arabana baba bagiye kuzira iki? Nta wundi muntu ushobora kwitwa se kuri inose mu wibore Jean Bosco. Onabre presidente rero ibindi biravugwa na bagenzi banjye ningingo zirabana n'amategeko kubera abantu nifunga nifungura ibyo navuze babivuga. Murakoze. Ubwo nashaka kwerekana ko uwo twunganira yarekurwa, nta perereza yica, ntajya gutoroka, ntajya kugira ate, yaba rutoroka bari anatorotse icyo gihe uriya mukobwa mwandikira ko twite mu kwa gatatu ningingo toroka. Murakoze. Nabwo president Maitre Twizeyimana Théophile. Murakoze madame la présidente. Icyo twaheraho nuko iyi dosiye irega uwihoreye Jean Bosco irimo abantu twakwita babaringa, mbare gukoresha iyo mvugo. Iya mbere nuko uwihoreye Jean Bosco yabajijwe mu bugenzacyaha cyangwa yamenyeshejwe mu bugenzacyaha ko yakorewe icyaha uwitwa Kabahizi Fridaus. Yamenyeshejwe ko yakoreye icyaha uwitwa Kabahizi Fridaus ndetse mu bugenzacyaha koko bakira umuntu witwa Kabahizi Fridaus ari nawe watanze ikirego. Madame la présidente yaba mu bitabo by'irangamimerere yaba mu cyiciro cy'ubudehe ubwo twavuga muri RSSB ndetse n'ikizwi ifishi zo kwa muganga, ifishi zivuka ze uyu muntu ntabaho. Byumvikane ko uwihoreye Jean Bosco ari gukurikiranwaho icyaha kitabayeho kuko nta ugaragaza victime. Nimuza kubireba neza muri dosiye yo muri mu bugenzacyaha. Mu bushinjacyaha naho tuberetse inenge ziri muri ino dosiye y'ubugenzacyaha nibwo ubushinjacyaha bwaje imbere yanyu bubabwira ngo ni Kabahizi alias Fridaus. Byumvikane ko umuntu atabaho mu gihe wamenyeshejwe icyaha ku muntu atakoreye, agomba kukibazwa guhera mu bugenzacyaha kugeza ageze imbere yanyu nyakubahwa Perezidante. Tukumva hakwiye gufungurwa iperereza rishyashya. Uwihoreye Jean Bosco akabazwa ku muntu barimo kumubaza uyu munsi mu rukiko, ariko mu bugenzacyaha mu byo yamenyeshejwe uyu muntu ntawe tugeze tubona mu rukiko, nta n'ibimenyetso bigaragaza ko yabayeho. Indi baringa ya kabiri madamu la presidente turayihera ku muntu witwa se
uyu kabahiza nyakuba president hari inyandiko umushinga mategeko yateganije zigaragaza isano ya kibyeyi kugira ngo umuntu yitwe se w'umwana hakwiye kuba hagaragazwa acte de naissance iyo se wa mwana yasezeranye na nyina uyu muntu twabonye ubushinjacyaha bwashyikirije urukiko nk'umutangabuhamya witwa Nsabimana Foste isano bumuhuzaho na kabahizi nirihe igihe tutabona acte de naissance ndetse na acte de mariage ya se na nyina cyangwa se niba ari umuntu yabyaye hanze yisezerana hakaba harimo acte de reconnaissance byumvikane ko wa kabiri nawe ari baringa ni umuntu urimo kuza kugira ngo yuzuze dosiye uwa gatatu madamu la presidente natunguwe n'imvugo z'ubushinjacyaha mu rwego twemera tunubaha batubwira ko hano mu rukiko bushingira ku butangabuhamya witwa Mama Shadi mu bitabo by'irangamimerere cyangwa se mu bindi byose nta muntu tujye tubona ufite iyi myirondoro uyu nawe iyi mvugo yikwiye kuba iba rejete en bloc kubera ko uyu muntu Madame la Présidente twagira ngo tunagaragaze dute igaragara ku cyane cyane kuri aba bana barimo gukoreshwa nk'ikimenyetso mugenzi wanjye yarabikomojeho avuga ku mafishi yo kwa muganga ariko nimuza kure turaza twagira ngo twisegure nibwo nkimara kubona ama certificat de naissance zatanzwe na docteri Samuel Ndayishimiye ni certificat de naissance zo ku itariki 3 z'ukwa 9 2022 imwe igaragaza ko wa muntu twigeze kwita baringa witwa Kabayizi Fridausi ari nawe